inzu yanjye nubatse iyo nzu nubatse yanjye arambwira ati reba amadirishya nayo arimo nabonaga imeze nk'amazi nabonaga imeze nk'amazi cyangwa ibirahure by'amazi ariko nabonaga iyo nzu isa nkaho yubatse urugero nabonaga ari nk'ibirahure by'amazi bidafatika ariko nkabona n'ibintu byubatse bari kwitekaranyije arambwira ati ongera uhitegereze neza ku nzu yawe iriya nzu yawe urabona irabura amadirishya irabura isakaro kandi niho wari kuzaba ugiriwe amahirwe yo gusubira mu isi yo kugira ngo iriya nzu uzabashe kuba wayuzuza ubwo ambwira ijwi rituje cyane ritangira kunyohera arambwira ati mwana wanjye ngiye kugusubiza mu mubiri mwana wanjye uzahura n'ibikugoye mwana wanjye ugiye kuzahura n'ibikunaniza mwana wanjye ugiye kuzenguruka isi ariko uko uzaba umeze kose abantu kuko benshi cyane bazajya bishakira ibibanezeza kuko uzaba bwiza ukuri ntabwo bazumva ukuri kwa ukuri nagutumye ukuri nagushyizemo cyangwa ukuri urimo urababwiza bazagira ngo benshi cyane bazagira ngo ni ibintu urimo uratekereza ku bwawe ariko nzakurwanirira nzagugotesha abamarayika bazakurwanirire imbere n'inyuma kandi aho uzajya hose nzakurinda gusitara nzakurinda kugwa kandi satani azakurwanya ariko azakurwa n'isoni azatungurwa n'uko azakurwa n'isoni mwana wanjye ngiye kugushyira mu isi y'umwijima isi iruhije benshi isi iruhije abagenzi isi iruhije abamamagara isi iruhije benshi cyane barimo bararira cyane benshi cyane ndimo ndabareba ku misozi benshi cyane barimo barandira kandi benshi cyane barimo baranakambira nkabareba ariko nawe ubwawe uzajye nzagusubiza mu mubiri komeza ubabwire arambwira ngo ubwo nzaba ndi hafi kwiyizira ngo nzangiye kuzamura itorero ubwo igihe cya nyuma amagambo ya muntu yose yavuze ndetse na za mbabazi bahora bavuga ngo nzabagirira imbabazi ese nibatungurwa n'uko urupfu ruje cyangwa nohereje urupfu kuko nta kintu cyose kibera mu isi nafitiye ububasha kuko ikibera mu isi cyose ni njyewe uba wabishatse uwiteka ubwo niko yamugiraga ngo ni njyewe uba wabishatse njye witeka imana yawe ngo noneho imbabazi za muntu zigiye zahoraho ngo mana mbabarira akaganzwa no gukora ibibi akazajya ahoraho ngo mbabarira ese natungurwa n'uko urupfu rumusatiriye kandi rumwibye abamarayika banjye bakamusanganira cyangwa umwijima n'ababadayimoni bakamusanganira ubwo ngubwo reka nkwereke umuntu ukuntu agiye gutungurwa ukuntu yatunguwe n'urupfu uko bigenda muri icyo gihe nabashije kuba nabona ukuntu umuntu asamba iyo urupfu ruje rusanganiye umuntu ku isi umuntu agasamba n'indi myereko arimo aragenda binyereka mbona umuntu arasambaguritse ubwo uwo muntu wari usambaguritse yongera ishurirwa yagira ngo anyereke yuko iyo umuntu asambye urupfu rumwe rwamusatiriye abadayimoni baba bamusatiriye kandi bakamusanganira abarimbutse ngo rero ngo no gusengera ngo umuntu ngo urupfu ngo rwibye igihe nahamagaye umwuka we mba ngiye kumwereka ibyo yakoreye mu isi ubwo mba ngiye kubimwereka bimukurikiye iyo umuntu apfuye asamba nyuma ariko Uwiteka yakomeje kubisobanuriraho yasambye abarimbutse ariko iyo asinziriye atanaze imigeri cyangwa atanaze
umubiri we atananijwe na wa mubiri we asa nk'arimo aratera imigeri abamarayika ngo uwiteka wamusanganiye bakamusanganira bakamwakira ariko iyo umuntu ngo asinziriye umwuka ngo usubiye kuwiteka ko ngo ari uwiteka yamuhumekeye umwuka kugira ngo azabashe kurangwa n'imirimo myiza ariko satani ngo ikagenda yereka umwana w'umuntu yuko atari byo kuko satani ngo azi ibanga ry'ukuntu mu ijuru ari heza cyane n'ukuntu satani ngo azi ukuntu ubugingo ari bwiza cyane nicyo gihe agakora cyane ngo kugira ngo azahore arwanya umuntu wese wo mu isi ngo kugira ngo azakomeze kubahumye kandi areba ngo tukareba ngo kandi turi impumyi ngo uwiteka arangije arambwira ati ngo nk'uko umuntu atabasha kumenya ngo umubare w'umusatsi uri ku mutwe we nk'uko umuntu atabasha kumenya ngo kubasha guhindukira ngo arebe mu mugongo we n'iryo uwiteka ahoraga yahise ambwira muri ako kanya kumva ranjyoheye cyane arambwira ati itorero ry'imana ngo ndarizi abansenze kandi urimo barahura n'ibibananiza ngo ariko ndareba imiborogo yabo ndareba barananijwe n'isi ngo niba urimo baragaragara nk'abatariho ngo niba urimo baragaragara ngo nk'abakene ngo niba urimo baragaragara ngo nk'abantu basuzuguritse ngo mu isi ngo badafite iby'ubutunzi bwo mu isi ngo ariko abariya bose ngo biriya byose nzabishyira hasi na byose nzohereza marayika wanjye ngo ubwo azaba agiye kuzamura abo nahamagaye nabo nakomeje ubwo bariya bose abiringiye iby'ubutunzi bwabo bazakorwa n'isoni ngo nzaba ngiye kuzamura abo nakomeje nabo nahamagaye nabo namenye kera nzi n'amazina yabo kandi ngari aho yanditse noneho ambwiye ngo reka nkwereke aho yanditse ngo dore ngari aho yanditse mbasha kubona ahantu harabagirana nk'ikizingo kimeze nk'igitabo ariko si igitabo kimeze gifite urupapuro nk'urw'ikayi yari ishusho irabagirana mbona birimo birihindukiza nk'uko wafata urupapuro uruvana mu ipaje ufata urundi noneho arambwira ati bariya abantu bose banditse hariya nabo namenye kera ngo nzabarwanirira muri byose ngo nzabatsindishiriza muri byose ngo mu isi bariho ngo ariko bariya bose ngo barananijwe ngo nabo utunze mu isi ngo bafite ngo nanibanezeza byo mu isi bafite ngo abantu benshi cyane n'abiringiye ngo iby'ubutunzi ngo barimo barabareba ngo bakareba ngo ni insuzugurwa ngo kandi kuba bariho ngo nabiriya babifite ngo babeshejwe n'uko amasengesho yabo banakira nkabumva bariya bagaragara ngo bariya barebwa n'ab'isi bakareba bakabona ko basuzuguritse ngo babayeho kubw'amasengesho barabasenga nkabumva nkabasha kuba nayasingira nkabumva kandi bakanezeza ibyo bataboneye ngo mu isi ngo bibatunga kandi ngo bibanezeza ngo nzabibahera hano ngo bazatungurwa n'uko yuko bazabasha kunezerwa hano bageze hano hera cyane ubwo basengaga nkabumva ubwo banakiraga nkabumva ubwo bishakiraga gukora ibyiza nkabakunda cyane iryo jwi arakomeza arabimbwira nkumva riranjyoheye cyane ndangije kumara kuwiteka yongera kunkora ku maso yankoze ku maso kabiri arambwira ati ngo nawe ngo mare kuwiteka ngo ndimare kuwiteka ngo ariko ijwi ry'uwiteka imana yakuremye kandi gusobanukiwe nibyo ndimo ndagenderaho kandi nkabasha kukubwira icyo arimo arambwira nawe urimo urabyumva ariko uwiteka imana yakuremye ntabwo wabasha kwirebesha amaso kuko uzasubira uriya mubiri kuko uriya mubiri wawe uranduye uriya mubiri kuko wanduye umubiri ntabwo wabasha kureba mu maso y'imana yakuremye igusobanukiwe ubwo
ugiye kusubiramo niyo mpamvu utabasha kureba maso y'Imana yakuremye kandi gusobanukiwe iz'ibyo yibwira kukugirira ku buzima bwawe ndetse bwa buri munsi bituma ubasha kuba wavuga Imana ituma ashobora kuba wahumeka ngo nkomeje kukwereka rino yerekwa si uko wari ukinanutse ku gatoro ku kanini genda ukomere gitwari kandi kugize umugisha ngo kandi uzazenguruke mu bitaro byinshi ubashe kujya guhumuriza abananijwe n'umubiri ngo urw'igihe uwiteka ariko akomeje kumbwira ubwo mara ko uwiteka akomeje kumbwira uzagenda uzenguruke mu bitaro ndetse n'abari mu nzu y'imbohe ubahumurize ubabwire ko uwiteka abazi kandi abasobanukiwe ngo baza akarengane ndetse n'umubiri barimo ubananije ngo ariko bazatungurwa n'uko bazabasha kuzaragwa iby'ubwami bw'ijuru ngo kubiringe yuko nta kabuza bazagerayo kandi ngo ntibazacike intege mu kugira neza kwabo kandi no gusenga kwa buri munsi uwiteka ngo azabumva kandi azabanezerwa muri byose ngo muri icyo gihe ariko uwiteka arangije arambwira ngo reka nkwereke ibihishwe ubwenge bwa muntu nanone arambwira ati ese kuko reka nkwereke isi ibihishwe amasamuntu nkwereke isi mbona abantu bari magaze hejuru yabo ndi mu ishusho irabagirana ndimo magaze ku irembo aho nari magaze aho ngaho nari ndi mara kuiteka aranjyana arahamagarikisha arangije nambwira ngo reka nkwereke ibishwe amaso ya muntu bindi mbasha kubona uruvange rw'abantu benshi cyane ndimo ndagenda mbabwira ati wihu narakubonye uyu narakubonye wumviye uwiteka narakubonye noneho arambwira ati mu gihe wo ndimo ndakwereka ngo biriya si uko ari wowe uzabaciraho iteka kuko weho nawe uzaba uri umwana w'umuntu ngo si uzabaciraho iteka ngo ariko Yesu Kristo ngo bitangiye ngo kandi akabasha kubitangira ngo kugira ngo atagwa mu mushya kugira ngo uzamwizera wese atazarimburwa n'uburakari bwa Satani kugira ngo uzamwizera wese azabashe kuzagira ingorano ze nziza zo mu gihugu cyo mu ijuru ahazajya kuba isi ngo isi ngo tuyiriho ngo bariya ngo bara bose ngo nawe nibwo uzasubira mu isi ngo uzasubira mu mubiri ngo nawe uzaba wabaye abo ku isi ngo noneho ngo bariya bose ureba ngo si uko ari we uzabaciraho iteka ahubwo nawe kuko uzaba wabazengurutsemo ubaburira nawe uzagenda ubabwira ati weho narakubonye noneho ubwo Yesu Kristo azabakira akabakira avuga ati naragutumye kugira ngo ugende ubashe kubaganira n'ishyanga ry'Imana ubwo muri icyo gihe nkomara kuwiteka nyamara ambwira ayo magambo numva akomeje kunyohera cyane arambwira ati ndagukomeje ndakurwaniriye kugize umugisha kandi uzazenguruka isi utagabanyije cyangwa utongereye agakomeza kunsubira muri rya jwi yigeze kumbwira inshuro nyinshi cyane agakomeza kurinsubiriramo inshuro nyinshi cyane ubwo rero icyo gihe nabashije kuba nasohoka aho ngaho nsohotse aho ngaho ubwo ankoze ku maso aho ngaho hahera cyane habarongeye hari ifunga hifunze anyereka noneho hirya mbona hari abantu benshi cyane basa nkaho nk'umubare nabonaga barenga nka 20 mbona baranezerewe cyane nabo barimo baragenda bazenguruka banezerewe cyane bavuze imyirongi mbona bari mu karasisi mbona barimo bararirimba mu majwi atuje barimo bavuga ngo haleluya rwi cyane numvaga bavuga ngo haleluya bavuga mu zindi ndimi
nabashe kuba nasobanukirwa ubwo mara ku iteka cyagendaga anyereka iyo yerekwa minisita tunamaze muri Maroke ubwo muri icyo gihe ndimo ndabona abo ngukuntu banezerewe wo mukarasisi ara ku iteka rakomeza arambwira ati tegereze neza bariya ngo bariya bose nibo uwiteka azakoresha ubwo azaba bagiye gushyirwa ngo isize abantu bo mu isi bazaba bagiye gushyirwaho ikimenyetso bagiye kuzamurwa bajya mu bwami bajya mu bwami ndetse ngo atazashyirwaho ikimenyetso ngo na bariya bariya ndimo ndakwereka ngo nibwo bo bazajya gihonomu bazakirwa n'aba badayimoni nabashe kuba nakwereka bwa mbere ubwo muri icyo gihe mane kuwiteka arambwira ngo reka nkwereke ibindi none mbasha kubona ikibanza kindi kirimo abana b'abana bwa mbere bari mu kibaya nababonye bari mu kibaya bafite uburozi mu ntoki zabo nyine ngo buri mwana w'icyo bamwicishije bafite inshinge n'ibinini n'uburozi noneho bari bafite uburakari bwinshi cyane ubwo bari muri icyo kibaya noneho mbona icyo kibanza noneho bakirimo icyo kibanza bari barimo ubwo mbona hashamitseho inzira yaka umuriro imanuka imeze nk'icumu rimanuka ariko nkabona ni nka sikariye zaka umuriro ari inzira imanuka y'umuhora muremure cyane nareba ukuntu cya kibanza gishamitse iyo nzira nkavuga ati se noneho no mu ijuru habayo no mu ijuru habayo ikuzimu ikuzimu se ijuru mu ijuru haba ikuzimu ubwo mara kuwiteka arambwira ati hariya iriya ni inzira y'abanyabyaha iriya ni inzira y'abigometse iriya ni inzira y'abasinze ishushanyo iriya ni inzira y'abigometse bakiremera ibigirwamana byabo bakiremera ibibanezeza ngo iriya niyo nzira yabo noneho arangije arakomeza arambwira ati none se ureka nongere nkwereke ngo hitegereze neza akansubira mu ijuru rituje cyane ngo hitegereze neza iryo jwi nkumva ngiye marayika yakomeza akanyivugishiriza nkumva twatindana igihe kirekire cyane ubwo ndababwira uburyo navuye muri Maroke kugira ngo mube mundeba gutyo muri icyo gihe mara kuwiteka arakomeza arambwira ngo hitegereze neza iranzira y'abanyabyaha n'abatubashye imana n'abigometse ibyabo n'abigometse ibyo bashatse byose ngo akaba ibyo biringira aho kwiringira imana yabashoboje ikabahumekera muri amwuka kugira ngo barangwe n'imirimo myiza ariko bazatungurwa n'uko iranzira bagiye kuzayicamo kandi benshi bagiye kuzayicamo kuko nimo turareba isi hari benshi cyane bagiye kuzayicamo niyo mpamvu ngigukunze cyane ngo kugira ngo ugende uburire itoro ry'imana ugende uburire ishyanga ry'imana isi ugende uburire umuntu wese wambaye inyama n'amaraso n'umwuka amazuru yuko hanyuma y'ubuzima bari mu isi y'ubuzima bariho mu isi yuko hari ubundi buzima bazaza kubamo ubwo biteguriye bagifite uburyo genda ubabwire bagishakira ibyiza no gukundwa n'imana hakiri kare ubwo mare kuwiteka akomeza kumbwira ati iranzira ngo bariya abana ndetse n'abatubaga imana bose bagiye gutungurwa n'uko bagiye kuzabona bariya abana ababyeyi babo abakuyemo inda abaroze ndetse n'abigometse ku by'ubwenge bwabo bw'isi bagiye kuzatungurwa n'uko bari abana bazabasubiza ibyo babahemukirishije cyangwa babicishije abakuyemo inda bose ndetse n'abigometse ku bitavuga imana bavuga bishakira ubwenge bwo mu isi badashaka ubwenge bw'ijuru badashaka ubwenge bw'imana ahubwo bishakira ubwenge bw'isi bwibanezeza bazatungurwa n'uko iyo nzira ariyo baciyemo noneho mare kuwiteka arangije arambwira ati iriya nzira wayitegereje izanyuramo benshi kuko uwiteka arimo arareba akareba isi ikareba benshi cyane bagiye kuyicamo kandi bishwe no kutamenya
ugenda urasubira mu mubiri ugenda ubaburire nibwo yakomeje kumbwira byinshi kandi byiza nkumva ijwi rituje akomeje ikomeje kuza kunsanga ngo ndi mu ishusho irabagirana arangije arambwira ati mureka nkwereke abandi bose aho bari ngiye kubona abantu noneho bari banezerewe nkabona baranezerewe ariko nkifuza kubasanga natekereza kubasanga ariko mara ko kanya nago nari mbyemerewe kuko byari nko guhishurwa bari kwita karambira ati kuko birari nko guhishurwa nago wabasanga genda uburire isi rero napfuye ku itariki 31 z'ukwezi kwa karindwi umwaka 2017 muri icyo gihe ubwo bazanye ku itariki 2 z'ukwezi kwa 8 ubwo nari maze iminsi 3 muri Moroge bazanye umuntu wapfuye bamuzanye muri Moroge mu buruhukiro nyine aho bashyira ngo kugira ngo umuryango uzaze umutware aho bazamukura cyangwa bajya kumushyingura umubiri ubwo batunguwe nuko nsubira mu mubiri njyewe si uko nagiye nkusanga ahubwo byabaye nk'ibihishwe abaganga ba cyangwa umuntu amaze kwitaba Imana nkuko nababwiye nuko usubiye kwa nyirawo bazanye umuntu bafunguye turwari ngo bamushyiremo batungurwa nuko basanze ndimo ndareba nari ndi muri cya gishashi bashyiramo umuntu wamaze gupfa hari ishashi biri mu bitaro n'inzego zishinzwe umutekano mu muhanda wendiya iyo umuntu akoze agesida icyo gihe akitaba Imana mu buryo butunguranye cyangwa yangiritse kubw'umubiri iyo shashi hari ishashi baba bafite bakabasha kuba bagenda bafata buri rugingo rwagera wenda rwangirika bakabiteranyiriza ahantu hamwe rero iyo shashi nari nyiryamyemo ubwo amapamba nacometse mazuru amapamba nacometse mu kibuno na za siparadara zari zindi ku munwa ndetse n'ibindi mu matwi batunguwe nuko ndimo ndareba ubwo abakire cyangwa abantu bakora mu bitaro bazanye umuntu wapfuye bafunguye iyo moroge kugira ngo kuko moroge bari nk'igitwara bari firigo kuko umubiri ni uryamye muri ra firigo ariko si uko njyewe ngerekwa nerekoga ari uko nendi mu mubiri njyewe nendi mu yindi shusho izi nyama n'amaraso mu ndebamo cyangwa benshi cyane mu ndebamo zo zari ziri muri moroge ntabwo ndi muri ishusho ndebamo uyu mutwe yirabura cyangwa isura yirabura si uko nari mbirimo ahubwo ndi mu ishusho irabagirana ubwo nerekwaga yarekwa ubwo mara kuwiteka nje arambwira ubwo bazanye uwo muntu muri moroge bafunguye turwari ngo bamushyiremo bafunguye kiriya giturwari cya moroge batungurwa nuko ndimo ndareba barikanga cyane bikanze cyane bagira ngo ndi umuzimu barikanga cyane ngo toka satani mbese abazimu hari umuzimu hari abazimu baje hano muri moroge ariko ubwo ngewe sinari nkonje sinari nshyushye ubwo mare kuwiteka arambwira ati nzagusubiza mu mubiri satani namubonye ikuzimu ndetse hariho ndetse abadayimoni bayobya bashaka kuba kuyobya isi cyangwa umwana w'umuntu kuko abadayimoni nta kintu bapfana n'umuntu keretse kumuyobya kugira ngo bamuhe ubwo butware bw'umwijima kugira ngo akomeze ayobe cyangwa ayobywe rero icyo gihe ababwiraga satani ariho ndetse n'ikuzimu hariho muri icyo gihe mara kuwiteka arambwira ati ikuzimu nahakweretse ndetse satani namukweretse ndetse na ya nzoka ifite imitwe itandatu
nayikweretse iranzoka nayikweretse iri yanzoka ni uruka inyuka y'ibikeri bya kumuriro bikaza kuyobya abenshi bo mu isi badafite imbaraga zo kubyukana ngo hagare mu butware bishobora byose by'Imana yabahaye kuko umuntu wese yahawe ubutware ukanagira inzoka na Scorpio ibitavuga Imana ariko muri icyo gihe kuko baba dayimoni cyangwa yamyuka yanzoka ihoriruka yamyuka kuko Satani azi ijurukuna ryiza Satani azi ukuntu ubugingo ari bwiza kandi azi ukuntu ijuru ari ryiza niyo mpamvu afite ingabo nyinshi z'umwijima ziza kuyobya isi ubwo muri icyo gihe usabazana umuntu muri moroge bafunguye moroge batungurwa n'uko ndimo ndareba barikanga barirukanka ati bino ntabwo bishoboka uyu muntu ashobora kuba ari umuzimu niba ari umuntu niba ari umuzimu ibintu ni ibiki ese ibintu ni ibiki umuntu amaze iminsi itatu muri moroge yatewe imiti bita foromoro ituma yamwica ahubwo agapfa burundu uyu muntu ni umuntu ni umuzimu ni iki birabayobera batinya kunkoraho gusa nabashaka kuba nabumva ariko nabashaka kuba nabasubiza sinzi ibyo bavuga ariko nabashaka kuba sinabashaga kuba nabasubiza ibyo barimo baravuga batungurwa ko nuko amaso ari narikaraga babona amaso arimo yikaraga yizengurutsa aho bati ibintu uyu ni umuzimu cyangwa ibintu ntabwo bishoboka batinya kunkoraho nirwamo umunsi wose muri firigo muri icyo gihe batinye kunkoraho nibwo byabanje kuba byaratinze cyane gusa ngo narababwiye mbese murahindishwa ubwoba n'iki ko nagira ngo mbere koko ndi Imana ishobora byose ari ndi Imana yaremye umwana w'umuntu kandi akaba ari njye umusobanukiwe nkamushyira mu isi kugira ngo ankorere ariko benshi cyane bishwe no kutamenya bishwe nk'uko ibyo bibwira ari ibibanezeza gusa benshi cyane bakamvugisha iminwa ariko mu mitima yabo no mu bikorwa byabo bakora ngo batamfite noneho ngo nababwiye ngo inshuro ya kabiri narababwiye ijwi ry'Uwiteka ryazaga bwo rikamvugiramo gusa munongera ndababwira ese murahindishwa ubwoba n'ibyo mubonye ndamugaruye kugira ngo ababurire kandi ababwire ubutumwa uzabyumva akagendera mu kwizera kwanjye nzamugira neza ni ukugira ngo ababurire isi yishwe igiye gucura umwijima ubwo ngiye kwiyizira kuzamura abamenye kera nzi n'amazina yabo abibabwira byose ibyo nabasha kuba nabereka iryo jwi niko nabasha kuba nababwira muri icyo gihe batinye kuba babasha kunkoraho bibaye igihe kirekire cyane batinye kunkoraho ngo ndi umuzimu nshobora kuba ndi umuzimu bambonye nko mu gitondo bimaze kuba nka saa kumi za nimugoroba bishyira saa kumi n'imwe nibwo bankuye muri moroge ni muri cya gishashi banjyana muri sale yanjye njyenyine maramo iminsi ibiri muri ya minsi ibiri namaze muri ya sale ubwo bashaka gukora ngo tesite cyangwa isuzuma bumenyi ngo barebe ko ushobora kuba ndi umuzimu cyangwa ndi umuntu muri icyo gihe mareko Uwiteka araza aransura ansanga muri ya sale nashyizwemo ngo nagarutse mu mubiri aza mu ishusho irabagirana
ubwo baminze umushitsi minze umushitsi giza ubwo mutagira ubwoba kukora buriya umwana w'umuntu agira ubwoba kuko twambaye umubiri kuko twambaye umubiri n'umwambaye umuntu agira ubwoba mbese ngira ubwoba arangije arambwira ngo wigira ubwoba witeka imana yawe imana yagutumye mwisi kugira ngo ujye kuganira n'ubwoko bw'imana abantu b'imana abantu baremwe nubwo benshi cyane bamwe uzababwira uzababwira ugende ntuzumvikanishe ijwi ryawe uzahura n'ibikunaniza uzahura n'intambara nyinshi n'ibizagutera ubwoba kugira ngo utabasha kuvuga ubwo butumwa ngo ariko uzamenyekanishe izina ry'Uwiteka Imana yawe uzababwira ukuri ntacyo ugabanyije kandi ntacyo wongereye wagarutse mu mubiri ubwo muri icyo gihe nareka Uwiteka akimbwira ayo magambo njyewe nahise nsa nk'aho nsinziriye nabasha kuba nk'aho nsinziriye arambwira akomeza kumbwira amagambo aryoshye cyane anyereka yerekwa yabashe kuba yanyereka muri ako kanya nahise mbona mpagaze ahantu harabagirana h'igitondo kibuditse nk'igihu cya mu gitondo nk'urugero nk'igihu cya mu gitondo ariko cyo gishashagirana cyiza cyane nabonaga mpagaze nk'ahantu nko mu kirere nkabona ndimo ndakandagira ndimo ndagenda si ubutaka nari mpagazeho ntabwo ari ubutaka ahubwo nabonaga mpagaze nk'ahantu mbona haremye uko nyine nkatambagira nkagenda muri icyo gihe arambwira ati ngo genda uburire isi yuko ibyo batekereza bakiri mu mubiri n'ibyo bakora bakiri mu mubiri n'ibyo basaba imana bakiri mu mubiri benshi barimo barishakira ubutunzi barimo barishakira ngo amazu n'amamodoka bakishakira ibitangaza by'ako kanya byo kunezeza umubiri kugira ngo abantu babatinye yuko ari abanyabyubahiro ngo benshi cyane ngo barashaka icyubahiro cyo mu isi ngo ariko imana yabaremye kandi basobanukiwe ngo niyo ifite urufunguzo rwa nyuma ku bizamubaho kandi nibyo azabasha kuba yakwerekwa ageze hariya wabashe kuba wabona nakweretse cyane muzagende ubabwire ubwo icyo gihe maraka arongera aragenda mu minsi ibiri namaze muri ya sare bwo wari umunsi wa mbere yansanze muri ya sare ubwo mu gihe cyagiye navanywe muri moroge umunsi wa kabiri arongera araza aransura arambwira ati ngo benshi cyane bagiye gukizwa ngo ku bwanjye ngo benshi cyane bazakizwa ngo ku bwanjye ariko gukizwa ngo bavuga ngo ni ugukizwa ngo bakabasha ngo kumenya imana nyakuri no kubasha kugendera mu byo Uwiteka ashaka atari ukugendera mu byo bo bishakira ngo genda ubabwire ngabo ngabo nibazareba bakishimira iteka ryose muri icyo gihe maraka Uwiteka mu gihe arimo arambwira ibyo ngibyo arangije arongera arambwira ati mwana w'umuntu ugabije isi arongera ansubiramo inshuro ya gatatu ya mbere ya kabiri ya gatatu mwana w'umuntu ugarutse mu isi ngo ariko yerekwa wari urimo werekwa n'imana yawe igusobanukiwe genda urisakaze isi genda ubabwire abahanuzi b'ibinyoma genda ubwire abantu abahanura ndetse n'abafite izo mpano yuko babonaho agace imana iravuga imana irakora ariko ngo benshi cyane bishwe n'uko barimo barashyiraho ibyabo ngo rero bariya bakozi imana ikoreraho konegisiyo y'ijuru ndetse n'isi ikabasha kuba yabavugisha kugira ngo
babwire abo Imana ibatumyeho bakabasha ngo babasha ngo benshi ngo gushyiraho ibyabo ngo ndetse benshi barimo barajya kurepeta indimi z'ibyo bibereyemo bakajya kuzirepeta ngo bakavuga ngo Imana iravuze ngo kandi itavuze ariko bazatungurwa nuko ngo imirimo yabo barimo bariraho ngo imirimo yabo barimo barirahuriraho cyane umuriro barimo barirahuriraho ari uzabatwika ngo benshi cyane barimo barangira avuze kandi itavuze ngo bakambeshyira ngo bakayibeshyira ariko ngo ibyo bakora byose bari mu isi ngo kugira ngo bakundwe n'abantu ngo babone ko ari ibitangaza yuko ari abakozi b'Imana byimbitse ngo kandi ari byo birepeteye ku bwabo ngo bazatungurwa n'uko bazabona ishyano ngo bazabona ishyano ngo abakunda kubeshya ngo bakunda kubeshya ngo ndetse ngo bakunda kubeshya ngo bakanabikora ngo abo ngabo bazabona ishyano kandi bazatungurwa n'uko ibyo bakoraga byose batungwe n'uko babibonye kandi bagezeho kandi bibagezeho ubwo rero icyo gihe none ndi mwiyerekwa barakuwiteka arambwira arongera aranganiriza aransanga arambwira ati mwana wanjye nzakurwanirira ibizakugora byose nzakurwanirira aho uzajya hose nzabana nawe muri byose kandi reka nkwereka ibindi bishwe amaso ya muntu bari ako kanya muri cya gihembwo ndi muri ya sare nabashe kubona iruhande rwanjye hari amashyamba mbona hari amazu mbona hari amazi menshi cyane mbona hari inyamaswa muri make mbasha kubona ari nk'ibintu biri mu isi arangije arambwira ati biriya byose nkweretse ngo Uwiteka ni wabiremye abishyira hariya kugira ngo bitungwe abantu ngo ariko benshi cyane barimo baragira ngaha nibyo bizabaciraho urubanza kandi benshi cyane bazi yuko ari byo bizabasha kuzabaneshereza mu byo ngo bakora byose ngo kandi na kimwe mu byo bakora byose kiri mu isi kizabasha kuba cyabarengera igihe uburakari bw'Uwiteka buzaba bugiye kuza Uwiteka ubwazaba agiye kuzamura abo yanditse ku mitima ye abo yanditse kuri kiriya gitabo bagenda kubona kirabagirana ko ya mirimo yose ho yagiye yandika iriya mirimo yose ku kiriya gitabo kirabagirana umara kuwiteka mu gihe arambwira gutyo numva ndanyuzwe numva umutima wanjye nsa nkaho muri icyo gihe ndanyuzwe numva yakomeza kunganiriza muri byose umara kuwiteka akomeje kumbwira ibyo ngibyo iryo jwi nkazanye numva ryakomeza rikabana nanjye arambwira ati ingabije isi ingabije abantu benshi cyane ndetse irambwira ati nkugabije aba avuga Imana abavuga ivugabutumwa ndetse abaririmbyi nkutumye kuba pasiteri nkutumye izina pasiteri uko yabashije kuba yansobanurira ngo izina pasiteri ngo ni izina ngo izita ngo umuntu uzaba yaranesheje yaragejeje ubwoko bw'Imana ku Mana yarababwiye iby'ukuri kandi akababwira icyo gukora bakuyoborwa n'umwuka wera bakiyambura za kamere kubwo bakuyoborwa n'umwuka wera ngo iryo zina pasiteri iryo zina rizitwa umugaragu w'Imana yasize amavuta kandi kamusiga igikundiro akabasha kuzageza ubwoko bw'Imana ahera cyane mu gitaramo cy'abera muri icyo gihe arambwira ati genda ubwira abaririmbyi barimo baramvugisha iminwa gusa barimo baramvugisha iminwa gusa bakaririmba indirimbo bagahogoza ndetse nkabareba
nibyo bavuga byose kugira ngo banezeze ariko nabareba ibyo bavuga se bari byo bakurikiza ibyo baririmba nibyo barimo bakabikora nkuko babikoze nk'abari bari kubirepeta bakabivamo Satani akaza akabereka ko ibyo bari barimo cyangwa ngo Satani akaza akabumurikira yuko ibyo bari barimo bakabyibagirwa ngo nibagendere muri rya jambo ngo baturisha akanwa kabo ngo kandi icyo umuntu yaturishije akanwa ke ngo nicyo kizabasha kuzamugirira umumaro ngo ururimi rwiza ngo ruvugwa n'abanyabwenge umunyabwenge ufite ubwenge ngo mu gihugu cyo mu ijuru ntabwo ari ubwenge bwo mu isi cyangwa ngo twiga mu mashuri yo mu isi ahubwo umunyabwenge ubasha kugendera amategeko y'Imana ngo niwe uzabasha kuba yagera hera cyane ngo nzembwire rero abavuga Imana bose ndetse abapasiteri abaririmbyi ariko ubwo nzaba ngaragara ngo gucya Uwiteka baraka Uwiteka reka akomeje kumbwira ndyamye muri ya shashi ngo ndasinzire mumbije amaso arambwira ati ubwo menshi cyane uzagenda ukababwira ndetse bishakira ibyubahiro ndetse ngo nabakomeye kubwo kubyabo mu byo bubatse bibanezeza ngo bagaragara ngo nk'abafite iby'ubutunzi cyane no kumenyekana ntabwo bazumva bimwe na bimwe nabasha kuba nagutuma ntabwo benshi ndetse ngo nabakomeye ndetse n'abanyedini kuko ngitora ngo nijyanjye itorero ngo nijyanjye ngo bariya bavuga ngo amadini bariya hariya mbasanga abasha kubasanga bo barimo baragendera ku mvugo y'ibyo yaho bari akaba ari byo bavuga bakaba ibyo bimika mu mutima ndetse bakitandukanya bamwe bakavuga ati ngo ndi umuki ngo ndi umwisilamu ngo ndi umunyagatulika ngo ndi umwadpr ngo ndi umurestoration ngo ndi umuki n'andi kuko yakomeje kumbwira amazina y'amadini menshi cyane ngo benshi cyane barimo ngo baravuga bakavuga Imana ngo ariko bavuga Imana ngo yabareba ngo bamwe ikabareba yuko itigeze inabamenya bakabona ngo ni abantu barimo barigaragura mu byaha gusa ngo bakitandukanya ngo ibice ngo bamwe ukagira ngo bafite Imana yabo ngo bamwe ntabwo bafite Imana yabo n'abandi ntabwo bafite iyabo gusa ngo icyo umuntu azizera cyose ngo nicyo cyangwa azita Imana ngo nicyo kizamubera Imana ngo niyo mpamvu rero ngo ugende ubaburire ngo babashe kugira ubwenge ngo reka kumera nk'abapfapfa ngo bariho kandi batariho ngo bazatungurwa n'uko ibyo bakoraga byose bakora mu bwiru hatagaragara ngo ari byo bibagezeho ishyanga ry'Imana bwoko bw'Imana Uwiteka yampamagariye kugira ngo mbashe kuba nababwira cyangwa ngo tubashe kuba twaganira kugira ngo tuzabashe kuzagera hera cyane tudatsinzwe tukizwe mu mitima kandi turangwe n'imirimo myiza turangwe no kugira urukundo Uwiteka akomeje kumbwira ati ngo arimo ngirimo irababona ari benshi ngo ariko kugira urukundo ngo birimo birabarwanya ngo Satani arimo arabarwanya ngo ntibagire urukundo ngo babashe gutsinda ahubwo ngo genda ubabwire bambare intwaro zose zanjye bambare gukiranuka kubabera icyuma gikingira igituza ubwo nzabareba kandi nanjye nkabishimira bambare ukuri bambare kwizera bambare agakiza bagatunge mu bwonko bagatunge mu mitima bubahe Imana bubahe n'ibiremwa byayo kuko Imana ngirema iri mu mwana w'umuntu uko yaba ameze kose yaba agenda kamba yaba agenda ameze neza akandagira neza ngo ni ishuri
imana yashize imbere ngo imbere y'abantu ngo kugira ngo bazabashe kwiga yuko imana irimo kwishatse imana ngiremye kwishatse ngo kandi we ngo uriya ngo wehe ugenda neza cyangwa ugenda neza ngo nawe ubwawe ugenda neza cyangwa uriya umeze kuriya gusa iyo wabyigize ngahubwo yagira ngo ngibashe kuba yagukora ku maso ngikwereke ko byose bifite mu bushake bwayo kandi ubwo umubiri ntacyo upfana n'ubugingo umubiri ntacyo upfana n'ubwami bwo mu ijuru ngo nidusenga turadusengera ubugingo ngo turebe gusengera ngo mana duhe ngo amazungu n'ibiki byose bya bintu byo mu isi by'akanya gatoya igihe urimo icyo uzasaba cyose ngo wizeye ngo iteka ngazagikora kwibahisha ngo nta muntu ngo wamuririye ngo amutakire wagize ngo kwizera gakurwe n'isoni ubwo rero ariko iteka akomeza kumbwira iryo jwi rituje bumva riranejeje cyane nibwo rero mu bitaro ubwo hashize igihe kirekire ubwo muri ya minsi ibiri nari maze aho ngaho muri ya sare bari bakimara kumvana muri moroge bakize muri iyo sare mu bitaro baraje kumara kuwiteka nsubiye mu masaha mu gitondo nka saa cyenda z'ijoro nsura saa cyenda z'ijoro abaganga baraza bafungura amadirishya bafungura n'urugi basanga nsa nkaho naboze